Zikonzu mvizina njanje mitawa Pasteri Tujin Niyoshuti Mana yakuremye Ikuzuza Ubuntu bwayo bwinshi Kiguha Agakiza kayo Wishurira imbabazi z'umwana w'intama w'Imana kuzuza Mwuka Wera iguha impano zo kwikorera iguha urukundo iguha imbabazi iguha umuhamagaro wo kwikorera iguha umuryango iguha itorero iguha igihugu kandi iyo mana yabanye nawe ni nayo yaguhamagaye uyu munsi uherekeje umubiri wawe umubiri ufite intege nke ariko ubwiza uzahabwa imbaraga uzahabwa ubwiza bwo mu ijuru buhukire mu biganza bya Data waguhamagaye kandi tuzahura n'abera bose mu gitondo cyiza cy'umuzuko mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera Amen. Urupfu zizarangira wa mwanzi kwita urupfu wa mwanzi utera ubwoba wa mwanzi ujuza agatwara abacu ngo igihe cye nacyo kizagera ngo ubwo tuzaba twambaye umubiri udapfa ngo nibwo tuzabwira urupfu ngo mbese wa rupfu we imbaraga zawe ziri he tuzaba twageze ahantu udakorera hari operations hari zone hari area urupfu utageramo nitumaye kuhagera rero tuzarwishima hejuru tubwire ngo wa rupfu waturizaga urubori rwawe ruri hehe wa rupfu waturizaga uracyavuze iki kubera iki tuzaba twageze aho badapfa haleluya uyu munsi rero ni umunsi wo kwabwira ngo nubwo bugihari uri mu kazi karwo ariko aho tujya ntibugerayo Mana yacu harama
itorero kuko akubije ana kiyoborera umuhango wo guhereza gutumira pasiteri reka isenga imana igasaba imana yacu turagushimiye iwe wenyine ukwiriye mu buzima bwacu iwe wenyine ukwiriye mu Rwanda ibihe byiza by'ibyishimo ibizacu zikatura zikagushima ariko no mu bihe by'umubabaro nk'ibi tukatura tukaririmba kandi tukagushima kuri Imana y'ibihe byose kuri Imana nziza ibihe byose no muri uyu mwanya uri mwiza ukomeje kutubera mwiza ngwino ube mu ruhande rwacu kandi uyu muhango ugiye gukorerwa hano uzuwugaragaremo uha umugisha abantu bose bari hano kandi ubane n'umushumba mukuru w'itorero ugiye kuyobora uyu muhango dusabye Imana Data kuzemeza bya Kristo Yesu amen komezari kwa kiri y'umuntu Yesu ashimwe cyane dusoma ijambo ry'Imana Pawulo yandikira Abatesalonike mu rwandiko rwa mbere mu bice 4 kuva 16 bavuga ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka yandikira Abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu bice 15 ngonga makumya kwangu ariko noneho Kristo yarasutse niwe mugano w'abasinziriye kuko ubwo kwazanywe n'umuntu niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu nk'uko bose bokojwe gupfa na Adamu niko bose bazahindurwa bazima na Kristo ubwo wa 40 bavuga ngo kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru burukwabwo n'ubwiyo mu isi nabwo burukwabwo ubwiza bw'izuba burukwabwo n'ubwiza bw'ukwezi burukwabwo n'ubwiza bw'inyenyeri burukwabwo kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri no kuzuka kw'abapfuye niko kuri umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa no kuzuka kw'abapfuye niko kuri umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ari uwo kutazabura ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri w'akavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka niba hariho umubiri w'akavukire hariho n'umwuka uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ari we Adamu yabaye ubugingo buzima naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo ariko umwuka si ubanza ahubwo umubiri ni wo ubanza hagaheruka umwuka umurongo wa 30 yavuga ngo nuko bene Data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibibora bitabasha kuragwa bitabora dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzambikwa kutabora kandi umubiri upfa ukwiye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kudapfa n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha
wabupfuye kunesha kwawe kuihe wabupfuye uburi rwawe ruhihe asoza bwa ngo nuko bene data bakungwa mukomere mutanyeganyega murushaye iteka kuko imirimo y'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atawo busa ku mwami amen haleluya bintu bitatu tuvuga muri uyu mwanya cyambere nuko dufite ibyiringiro kandi bifite ubugingo ko uko Yesu yasutse ariko nabapfiye muri we nabo bazazuka kuko Yesu yarazutse kandi Yesu niwe uri muri twebwe Yesu niwe waburi muri Theogene kandi Yesu niwe wamwambukije niwe biganza byambutsa abera wa mugeze uteye ubwoba rero uyu munsi hari ibyiringiro bikomeye ko nubwo duherekeje Pastor Theogene twabanye mu murimo tukabana mu muryango tukabana mu itorero ariko aho yamaze kwambuka yagiye ntabwo we yagaruka ngo dusange ni twebwe tujya aho ajya ni twebwe tujya ahantu uyu munsi rero ni umunsi wo kongera kubabwira ngo nubwo tumuherekeje aha iki nicyo kibanza cyo mu isi nubwo twubatse tugashyiramo amakaro ariko byose ni ubutaka icyo tuzanye hano rero ni umubiri wavuye mu butaka niko ijambo rivuga ngo uzasubira mu mukungugu umubiri wavuye mu butaka ibi byose biri hano ibi byose mubona bizengusa aha byose byavuye mu butaka uyu mubiri tuzanye hano rero wavuye mu butaka ariko Theogene yari afite ikindi gikomeye umwuka wavuye ku Mana Imana ishimwe rero ntabwo azagira mu butaka kuko ngo impanda niyivuga uwo mwuka wari muri we uhesha ubugingo uwo mwuka mwabonye kuba muri hano mwese ntabwo byari ibikorwa by'umubiri ntabwo yari afite ibigo byinshi ariko imbaraga zari zimwuzuye zari zifite ubutware bwazana abantu ibihumbi kuri Yesu uwo mwuka rero wavuye ku Mana ikawuzana ikawushyira muri twebwe ntabwo uzaguma mu butaka niyo mpamvu Pawulo avuga ngo impanda nivuga Imana ishimwe itorero ry'Imana impanda izavuga impanda nivuga ngo abapfuye bafite uyu mwuka azabakomanga ndabizi neza ko umwuka wera impanda nivuga azakomanga Pastor Theogene amubwire ngo igihe kirageze baraduhamagaye ngwino tugende ndabamenera ibanga ariko nongera kubabwira ngo umunsi uzagera impanda izavuga Theogene azuki icya kabiri nshaka kubabwira ni uko hari umunsi imbaraga z'urupfu zizarangira wa mwanzi kwitwa kwita urupfu wa mwanzi utera ubwoba wa mwanzi ujyuza agatwara abacu ngo igihe cye nacyo kizagera ngo ubwo tuzaba twambaye umubiri udapfa ngo nibwo tuzabwira urupfu ngo mbese waba upfuwe imbaraga zawe ziri he tuzaba twageze ahantu udakorera hari operations hari zone hari area urupfu rutageramo nitumara kuhagera rero tuzarwishima hejuru tubwire ngo warupfuye waturizaga ububori rwawe buri hehe warupfuye waturizaga uracyavuze iki kubera iki tuzaba twageze aho badapfa haleluya uyu munsi rero ni umunsi wo kubabwira ngo nubwo bugihari uri mu kazi karwo ariko aho tujya ntibugerayo aho tujya ntabwo bugerayo nitugerayo aho ngaho tuzabubwira ngo mbese za mbaraga mbese kwa kunesha mbese kwa kutwishima hejuru bihehe kubera iki tuzaba twageze aho badapfa uyu munsi Pastor Theogene umubiri we tugiye kuwuherekeza utagifite imbaraga tugiye kuwuherekeza ntacyo ari gukora ariko ijambo ryatubwiye ngo ubwo kuzuka kw'abera kuzaba ngo wa mubiri twaribye ngo udafite imbaraga ngo ari intege nkeya ngo uzazurwa ari umubiri w'imbaraga Imana ishimwe cyane wa mubiri twashyize hano wambaye uca bugufi yewe
ubona wacishijwe bugufi cyane nituzuka ngo tuzahabwa undi mubiri uzaba ufite ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ntabwo twabishurirwa neza kuko yavuze ngo habaho ubwiza bw'ukwezi, habaho ubwiza bw'ibintu hano mu isi tubona abantu basa neza, ngariko ngo hari ubundi bwiza twahabe tuzagira mu ijuru. Bene data bakundwa, uyu munsi aha niho twaje kumuherekeza, ariko mbabwire ko twaje guherekeza n'umubiri wavuye mu gitaka, twawuzanye mu kindi gitaka. Mu bintu biri hano ntabwo ubugingo bwatuje, ntabwo buheranwa n'igitaka, kubera ko bwavuye ku Mana. Haleluya. Kandi burya ikintu cyamuteye igikundiro cyatumye mumukunda, ikintu cyamuhaye urukundo cyatumye bakunda, ntabwo cyakomokaga mu mubiri we, cyavaga ku Mana. Icyo ngicyo ntaho kigiye, ntaho kigiye, kubera ko Imana iragifashe. Imana ishimwe, Imana iragifashe, Imana irakigundiriye. Hari umunsi umwe izagihishura maze abantu bose bape bizera bavuge ngo burya byarakoraga. Mureke dusenge. Tugiye gusengera iyumva igiye kwakira uyu mubiri wa mwene Data Pastor Theogene wakoreye Imana. Ubu butaka nabwo bugize umugisha bwo kumwakira. Ariko nubwo bumwakiriye ntabwo bumufite ijambo, kuko ijambo riri mu biganza by'Imana. Mana turagushimiye, tugushimiye ko uyu munsi iyumva ari igiye kwakira uyu mubiri wa mwene Data Pastor Theogene wahamagaye wakoresheje. Ariko imbaraga zari ziri muri we zari imbaraga zawe, imbaraga zakoze ibitangaza, imbaraga zavanye abantu mu byaha. Ntabwo yaziheshejwe n'umubiri, yaziheshejwe nawe Kristo. Ubwo izo mbaraga ziri muri we ku munsi w'impanda nivuga azumva ijwi ryawe, kandi uwo mwuka uzamuzamura, uzamuzamura, uzamugeza aho batayipfa, uzamugeza aho tunezererwa iteka. Kubw'iyo mpamvu natwe dutegereje uwo munsi dufite ibyiringiro. Mana ishimwe cyane, tugiye kuza umubiri wa Pastor Theogene kugira ngo ushyire muri iyi mva aho ugiye kuvukira. Muregere inyuma, si byo? Muregere inyuma kuko Imana ishimwe cyane. Mwese ni mubyenga Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Mwese ni mubyenga Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Mwese ni mubyenga Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Aho tujya ntabwo bukujyayo. Haleluya. Aho tujya ntabwo bugerayo. Kandi umunsi umwe tuzambuka tuzagerayo. Aho Pastor Theogene ageze ntabwo agifite guhangayikishwa n'urupfu, ariko umunsi umwe azumva Imana. Ari wa pili je hejuru na. Ngiye kwa turi nyuma tuvuga ngo ubimpanda zumuri. Ngiye tumanura umubi wa Pastor Theogene. Urecho uchiro ngufu ngufu. Ugana ko papa nange fite munuzi. Demo te fite no motive. Azaburira mu ijuru, kabasa abari.
ugazaza hamagara amazina yawe wose mu gitabo cy'ubugingo Zikonzumbizina yanjye witaba Yesu data buja nzamukorera nashogora Izuru undafitiye Maze imirimo yo mwiza kama unyinyiranye Zikonzumbizina yanjye witaba Pasteri Dujin Niyo shuti Mana yakuremye Ikuzuza Ubuntu bwayo bwinshi Kiguha Agakiza kayo Wishurira imbabazi z'umwana w'intama w'Imana kuzuza umwuka wera iguha impano zo kwikorera iguha urukundo iguha imbabazi iguha umuhamagaro wo kwikorera iguha umuryango iguha itorero iguha igihugu kandi iyo mana yabanye nawe ni nayo yaguhamagaye uyu munsi uherekeje umubiri wawe umubiri ufite intege nke ariko ubwiza uzahabwa imbaraga uzahabwa ubwiza bwo mu ijuru uhukire mu biganza bya Data waguhamagaye kandi tuzahura n'abera bose mu gitondo cyiza cy'umuzuko mu izina ry'Imana Data n'umwana n'umwuka wera Amen. Umaze wikara
yanje ege kubu afawanye walai shako ngafatura aho ngaho pe uvuyemo sinasubiramo we nabwo ngo eh irwanye uzundinga rwose kandi umwami wabazabaki Sabachina, Abakira, Tima, Kosene, Manaya, Tete, Kuru, Umozevi, Kara, Yumuri, Manaya, Tete, Kuru, Umama, Mumu, Tete, Kuru, Umoze w'ikara ry'umuriro Ana yanje ntege ku Namwe mbasabe mwigire inyuma abakozi bose basingira Ege kuru Umoze wikara yumuriro Mana yanje Ege kuru Umoze wikara yumuriro kw'iby'Imana ishaka ari byo mbiriye ari kw'icyo nzinu kw'iby'Imana Ada perlu kata baru. Ayam yang dia kata baru.
abantu bose bafite ibibazo bajye batambuka bashyireho hanyuma abandi bahite basiba. Abantu bose bafite ibibazo bajye batambuka bashyireho hanyuma abandi bahite basiba. Ce ai făcut? Ce ai abandi batatu tudabo bazamuka aho tukarabye.